Hey guys! Oh my goodness! Ndishimye cyane. Nta video nshimishije kuyikora nk'ingi. Ndabahobereye buri wese ahari hose mve ko muhobereye. Umva Imana ishimwe ko nongeye nkabasha gufata kamera nka filma. Ndishimye cyane kongera kuba retrouver, ndishimye cyane kongera kugaruka. Nari maze amezi 3 nta kintu ushyira kuri no channel guys. So nari naragiye hano, nari naraburiye se ubundi havugara. Okay, en bref, nari naragize ibibazo byo mu mutwe bitari ubusazi, ariko nyine ibibazo nabivuga gute, ni ibibazo nyine bisanzwe byo mu mutwe bituma umuntu asa nk'ucecetseho gato, ariko ni ibintu biba biri aho ngaho byarashize. Ubungubu ndimo ndagenda ngarura morale, ndimo ndagenda ngaruka buhoro buhoro, nzagenda mbasobanurira buke buke uko byangendekeye muri aya mezi 3. Ariko muri aya mezi 3 nubwo nari naragiye nimba tabayane, nubwo nari naragiye narafilmaga, ubundi nkabika video nkavuga reka film iyi ndaza kuyikora nkagenda insubiza inyuma amezi 4 ari ndashira nimba 3 gupostponinga, ubundi gushyira ibintu ejo byari bitangiye kuntwara kabisa, byari bigiye kunyicira ibintu. Rero Imana ishimwe ko mbashije kugaruka. I am back. Imana ibishimirwe, nari makumbuye cyane. Rero nkuko nabwiraga, nari maze igihe kinini mfilma ama video ariko sinya posting. So rimwe na rimwe muri iyi minsi igiye kuza muzajya mubona video nagiye nkora mu minsi yashize cyangwa mu mezi yashize, mvuga ku bintu byagiye bihita mu gihe ntari mpari. So aho nari narahuriye nuko hari utuntu tumwe na tumwe numvaga ngomba kubanza kuregla mbere yuko ngaruka. Hari ibintu bimwe na bimwe nagombaga kubanza kwitaho mbere yuko ngaruka, ariko naravuze ni you know what, ubuzima ni nonaha, nta mpamvu yo gutegereza. Ibyo bintu ngomba kwitaho nzabyitaho, n'ubundi ndimo nkora bino. Ubuzima ni nonaha, you never know icyakubaho ejo. By the way guys, ku bantu bakozweho n'urupfu rwa Buravan na Yanga, ndagira ngo mbihanganishe. Mu gihe cyashize nakoze aka video nkimara kumenya ko bitabye Imana bombi, kara ka video kabihanganisha muri iyo momo. Ebana bira bintu byankozeho bituma bimvanye nko mu nzozi, bimvana nko mu bisa nk'ibinkanguye. Hey guys, nihanganishe imiryango ya Buravan na Yanga. Ubabare buri muri public ku bantu bari bazi abantu bombi, biciye mu bihangano bakoraga, biciye mu ndirimbo, biciye muri filme Yanga yakoze yasemuye. Urabona ubabare buri muri public, ntabwo nshaka kwimagina ubabare bushobora kuba buri muri famille, abantu bari hafi. Imana ibakomeze, Imana ibaberere confort muri ibi bihe bitoroshye. Birababaje, c'est pas croyable. Famille za Yanga, Imana we, Imana ibakomeze kuvuga ngo mukomere. Ntago bihagije, ntago byoroshye gukomera par soi-même. Imana ibaberere confort, ibahoza amarira iz'ibicyuho basize. Imana ikomeze umuryango nyarwanda. Ndikumva ari nk'igihugu cyose gishobora kuba cyabaye affected kuri aba bantu. Antukange kuri nge ndumva kabisa, I can't imagine ubabare famille zabo, famille za Buravan na Yanga zishobora kuba zifite. So yeah guys, nagira ngo juste mbihanganishe ari mwebwe mukurikira Beautifully Mommy Young Rwanda, ari na famille cyane. Nta muntu n'umwe ufite power zo guhoza agahinda kanyu. Juste Imana ibaberere confort, ibaha imbaraga, ibakomeze in Jesus name. Bira bintu byankozeho bituma bimvanye nko mu nzozi, bimvana nko mu bisa nk'ibinkanguye, byabaye nk'ibishekinze birankangura.
ndavuga ni wow, uzi ko ubuzima ari nonaha ngaha, ubuzima ni nonaha, ifo toujours gukora ikintu wumva ko Imana yagushyize ku mutima ugikore hakiri kare, ntabwo ndi kuvuga ngo kugira ngo yenda tugire ubwoba cyangwa se twiyaturireho ibibi, ariko nibyo ko niyo waba utazagenda ejo cyangwa ejo bundi, niyo waba uzamara imyaka 100 ku isi, ariko buri munota, buri saha, buri segonda icyo ukora kiramataringa, buri munota ubu mataringa mu buzima bwawe, buri segonda ibifite akamaro mu buzima bwawe, nta mpamvu rero yo kuyangiza. Ubu ngubu ingamba nihaye mu kugaruka kwanjye, ndashaka yuko buri segonda, buri munota mbiha valeur, bigira uburemere, bigira agaciro gafatika. Rero ngarutse ku byo nari ntangiye kuvugaho, ndagira ngo mbihanganishe, ndabizi yuko hashize igihe bibaye, ariko kuko icyo gihe ntari mpari kandi numvaga ari ikintu cyangumye ku mutima, numva kabisa nkeneye kubwira abankurikira hano, ari abankurikira kuri Beautiful Maming Rwanda, ari famille z'aba bantu, ndagira ngo mbihanganishe. Nanone twari kumwe muri kiriya gihe, twari kumwe nubwo nta postingaga ngo mbabwire exactement uko numvaga ameze, ariko twari kumwe mu bubabare mbega mwagize, twari kumwe, nanjye numvise bindemereye. Aba bantu ntabwo twari tuziranye, Yanga na Buravan ntabwo twari tuziranye, ariko urupfu rwabo rwankozeho nk'umuntu wapfushije umuntu we, byankozeho nk'umuntu wapfushije musaza we. Nkimara kumenya urupfu rwabo, ndabyibuka hari nka 8 z'ijoro ndi mu kazi, ntwaye, ariko amarira agenda ashoka, numvaga ntabasha kubyihanganira, mfata ka video, byarankanguye, juste byarankanguye, byabaye nk'urushyi. Ni nk'uko umuntu waba uri mu nzozi, umuntu akagukubita urushyi ugakanguka, ugakangukira hejuru, ukahita ubona realite y'ubuzima. Imiryango y'aba bantu, Imana izabomore, izaziba icyuho aba bantu basize mu miryango yabo, izaziba icyuho aba bantu basize muri communauté nyarwanda yose. Reka ngarukire hano, hanyuma nyuma y'iyi video yandi yari video yo kugira ngo mbabwire nishimiye kongera kuba retrouver, kugira ngo mbabwire nimukomere ku bijyanye na ruriya rupfu rw'abari abantu twabuze mu Rwanda, ko rwari u Rwanda rwose rwari rwunamiye bari abantu. Aka video ko kuvuga ati ndagarutse, karaka video ko kubabwira ati yambi hobe nari mbakumbuye, ndagarutse noneho abana byanyabyo. Hanyuma nyuma y'aka video ndahita nkora ku yindi video ivuga ku masomo amaze kugabanyirizwa ibiciro muri iki gihugu ku banyeshuri b'aba étranger. Donc ndabakorera introduction y'iyo programme nshyashya. Ni programme izatangira mu 2023 muri Septembre. Rero mukomeze mukurikire, nimuve kuri iyi channel, mukomeze mukurikire iyi video, ndayishyirira ko rimwe niyo yindi iriho information z'amasomo yagabanyirijwe ibiciro muri programme zimwe na zimwe. Donc ni programme nshyashya igabanyiriza ibiciro by'amashuri abanyeshuri b'aba étranger. Hanyuma turasubira muri video, ndahita mfilma mu kanya, ndaba nambaye gutya, ndaba nsa gutya, so naho mu kanya. Imana ibarinde.